n'ubw'ikibi gifite imbaraga n'ubw'isi ya none ikura ikibi ikakimika ikakigira umuco wayo, sinashobora kwibagirwa amasezerano twagiranye. Ubwo nari nitaruye ibi byose biturangaza bikaduha n'imatwara, bigatuma umubisha avuga ati ngaha ho bamugamiye nzahabatemera mbagushe ntibabimenya. Karame mungeri mwiza, karame muyobozi mwiza, karame karame soko y'ibyiza, karame mubyeyi udukikiye, nahera hengera n'imyamatwi, nahera hengera n'imyamatwi, ari wowe untunze kugeza amagingo aya, ari wowe untunze kugeza amagingo aya. Kristo Yezu nakuzwe iteka ryose. Bavandimwe beza, ndabaramukije, mbifurije amahoro y'Imana kandi mbifurije ibyishimo bisendereye nk'uko bisanzwe. Imana rero niduhana umugisha kandi tuyishimire, kuko n'uyu munsi ikidutije ubuzima. Ako ni akantu twiyemeje ko kujya duhora tuyishimira buri gitondo, kubera yuko buriya aba ari ingabire ikomeye cyane. Nyagasani rero turagushimiye ku bw'iyi mpano waduhaye n'uyu munsi. Ndakomerezaho rero nshimira namwe mwese mudukurikira, mukaduha impamvu yo gukomeza uyu murimo twatangiye, kandi mukatuba hafi mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ni ukuri ndabashimira cyane. Ni Yvonne muganira rero muri iki gitondo cyo ku wa gatanu tariki ya 29 ukwezi kwa mbere 2021. Uyu munsi rero bavandimwe, nta twatuntu nsanganwe uyu munsi mfite. Uyu munsi ikiganiro kirihuta kuko twatuntu twinshi natuvuze ejo. Wenda ko nagaruka, ariko byiza nuko naza akagaruka ejo, kuko ejo nabwo ningewe tuzaba turimo kuganira na kanoveni. Turimo turangiza noveni twakoze dusaba amahoro, yaba amahoro y'umutima, kuko niho ahera, niko Kizito yatwigishije ko amahoro nyamahoro ahera mu mutima wa buri muntu. Nuko ngo abameze nk'umutemeri cyangwa umutemeri. Iyindi shusho yarinje mu mutwe mbuze uko nyivuga mu Kinyarwanda, ndayibagiwe, ariko umubirikira cyangwa umubirikira kumwe rero. Iba ufite agasongero hasi, noneho ukazamuka waguka, nuko ukazakwira igihugu cyose, ukagera ku muvandimwe muturanye, ukagera ku bavandimwe mubana mu nzu, ukagera ku baturanyi, ukagera mu karere kose. Ubwo twese iyo dufite ayo mahoro y'umutima arasakara, no akagenda akagera mu gihugu cyose, niko Kizito yatwigishije. Nuko rero iyi novene twayikoze dusaba amahoro y'umutima, ariko nanone nyine muri rusange amahoro mu bihugu byacu, mu karere cyane cyane k'ibiyaga bigari. Bigaragara ko Sekibi yagahagurukiye ku buryo bw'umwihariko, ariko nkaba nkunze no kuvuga inti bavandimwe, tujye duhumura. Iyo Sekibi ahagurutse cyane, nuko aho hantu cyangwa se uwo muntu Imana ibimukunda cyane. Abantu Sekibi barwanya cyane nyine ni babandi Imana ikunda cyane. Natwe rero iyo Sekibi yaduhagurukiye gutya, akirirwa duteza intambara, akirirwa duteza imyiryane, akirirwa duteza mbese ibishoboka byose bibi byose akabitumenamo, nuko aba afite ishyari, kuko Imana idukunda cyane. Ubwo rero icyo cyizere, urwo rukundo tujye turwumva mu mitima yacu, twumve yuko Imana idukunda cyane ku buryo bw'umwihariko rwose. Iradukunda cyane
cyane ku buryo bibuza Sekibi gusinzira, bikamubuza amahoro, akavuga ati bariya ngomba kubica nkabamara, ngomba kubarangiza, ngomba kubajyana iwanjye mu kuzimu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Dusenge cyane rero izi noveni rwose tujye tuzigendamo neza kandi tuzitabire kugira ngo imigambi ye ipfe yose. Buriya ngo isengesho, Mana yanjye, isengesho nangiye kubibona cyane cyane muri iki gihe. Kera ntabwo nasengaga cyane, wenda n'ubu ngubu ntabwo ari ibintu bikabije, ariko uko biri ugereranyije n'uko kera nabyitwaragamo. Ubu rero ugereranyije n'uko kera nabyitwaragamo, n'uko wenda hari ikintu cyiyongereho, nkaba mbishimira umutagatifu wacu Kizito Mihigo. Natangiye kubikora cyane muri iyi minsi, mu by'ukuri singiye kwirarira. Mbona rero ko hari ikintu cyahindutse, hari ukuntu ibintu bijya kuba wajya ubona ukabona birapfubye, nuko Imana iba yaturengeye. Hari imigambi myinshi ya Sekibi ipfa kubera yuko twasenze. Nuko rero bene izi noveni tujye tuzitabira. Niba hari n'abantu kandi bafite ubuhamya, hari ababumpaye tuzanyuzaho mu minsi iri imbere nitwinjira muri bya bihe byo kuzirikana umuvandimwe wacu, handi navuze ko tuzakora noveni. Muri iyo noveni rero uko nzajya nshobozwa, tuzayishyira kuri YouTube nimba ishobora. Ngomba kubona umwanya nkabihugukira, nkareba uko bigenda, kuko nifuzaga kubikora live. Noneho ubwo noveni isengesho nizajya rirangira, nzajya nshyiraho bumwe mu buhamya abavandimwe bangijijeho, cyane cyane bujyanye na noveni cyangwa se bujyanye n'ibitangaza Kizito yagiye abakorera kubera ko bamwiyambaje. Nzabibasangiza rero ibyo ngibyo, mbonera kukubwira nawe muvandimwe, niba hari ubwo ufite, niba hari ubuhamya ufite bw'ibyo umutagatifu wacu yadukoreye wamwiyambaje, byaba muri noveni cyangwa se mu rindi sengesho ryihariye, uzaba utugezeho kugira ngo muri iyo minsi tuzabusangize abavandimwe bacu, birusheho kudufasha natwe kumenya yuko urugendo turimo ari urugendo rutanga imbuto, ari urugendo nyarwo rwose, ko tutayobye. Usibye ko ibyo rwose ntabwo tubishidikanyaho, nibura abo turi kumwe mu rugendo ndumva tutabishidikanyaho, keretse uwanyuraho yigendera akagwa kuri iyo audio, wenda niwe naba mbwira bene ibi ngibi, ariko uwo dusanganwe mu rugendo ntabwo ibi ngibi rwose akeneye ko mbimubwira. Nuko rero uyu munsi twa tuntu twanjye nyine ntatwo, wenda nkomoje kuri ako ngako ka noveni. Tugende rero mu isengesho, ahubwo wa mugani nuko turebe icyo igika cy'uyu munsi kitubwira n'isomo twagikuramo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, ohereza Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristo umwami wacu, amina. Muvandimwe wanjye Yezu Kristo wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye, uzi ibinshimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Uyu musaraba unshenguye ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije kugusaba gukuraho iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kucyifashisha ngo gushaka kw'Imana Data gukorwe munsi kimwe no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe, kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri njye ukomeze kugera mu ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amina. Amen. Aleluya. Kristo Yezu akuzwe bavandimwe beza. Isengesho turarirangije, tujye gusoma rero igika cy'uyu munsi. Igika cy'uyu munsi rero nk'uko mubizi kirakomereza ku cyo ejo twaganiriyeho. Iyi chapitre turimo gusomaho ni chapitre egoyemo gakeya, kuko iravuga kuri ya politiki twese dutinya ariko rero Kizito yavuze yuko byose bibereyeho gufasha abana b'Imana kubaho kandi bakabaho neza, na politiki rero buriya n'ikibereyeho. Niyo mpamvu we atatinyaga kuyivuga nubwo atigeze ayikora. Abantu rero hari ukuntu babyitiranya
ngo iyo uvuze politiki uba ubaye umunyapolitiki ngo ubwo uba wakoze politiki. Hoya, hashobora kubaho no gusesengura, kandi ni na ngombwa ukareba ibintu ukamenya kubisesengura, kumenya icyo bisobanuye, kumenya icyo bivuga. Ariko ibyo ntabwo biba bivuze ko uvuze uti ubu rero ngiye kwiyamamaza, ubu rero ngiye guharanira kuba minisitiri nde. Oya, ntabwo aricyo biba bisobanuye. Ahangaha rero aratubwira uko yabonaga ubutegetsi buriho kuri iki gihe mu Rwanda. Cyane cyane aratuganirira muri iki gika cyangwa se muri iyi shapitire aratuganirira ku ishyaka riyoboye igihugu cyacu cy'u Rwanda muri iki gihe. Muri shapitire yashize yatuganirije ukuntu yabanye nabo bya hafi, ubu none aratuganiriza uko ababona. Bwa mbere tugitangira yatuganirije ku kuntu yabonanye n'umunyamabanga waryo akamuhatira kurahira kurirahiramo, amubwira ati ariko si ubundi wowe kutanarahiye ubundi waje gukora iki hano, ngo yari yagiye kumureba kugira ngo amutumire ngo mu gitaramo cyo gutangiza fondasiyo ye. Nuko rero aramubwira ati wowe nta nubwo warahiye mu ishyaka se, ubwo mbese ngo aramusuzugura cyane biranamubabaza. Noneho rero atashye aravuga ati mbese ubundi ibyo bintu bampatira kurahira ni ibiki, ajya kureba ibyo ari byo. Ejo rero nibyo twabonye, indahiro abantu binjiye muri FPR, uyu kuvuga ishyaka riri ku butegetsi muri iki gihe mu Rwanda, indahiro barahira iyo ariyo. Aratubwira uko abibona rwose. Ejo yatubwiye ko ari ibintu byamutangaje cyane kugera ku rwego yabuze ijambo, yabuze uko yabivuga. Aravuga ati se ibintu bimeze gutya umuntu yabivuga ate, yakongeraho iki? Nuko uyu munsi rero dukomereza aho ngaho twari tugeze ejo, twumve noneho icyo uyu munsi avuga, icyo abona. Iyo utazi ukuri ku myumvire mu Rwanda, usomye ingingo ya 2 y'iyi ndahiro neza aho bavuga kurwanya abanzi b'igihugu, ushobora gutekereza ko bijyanye n'ingabo zitwaje intwaro zabangamira igihugu, gutyo FPR ikaba yaba ubwoko bw'ingabo z'igihugu zihora ziteguye kurengera igihugu. Ariko ntabwo ari byo. Kugira ngo wumve neza icyo FPR isobanura mu kuvuga abanzi b'igihugu, birahagije kureba neza abo irwanya. Mu by'ukuri ni abantu bose barwanya politiki yayo. Uku gushaka kuyobora igihugu mu cyerekezo kimwe kikaba ari icya FPR, babyemeza mu nteruro ya nyuma y'iyi ndahiro, aho bavuga ko kurenga ku mategeko ya FPR ari uguhemukira igihugu. Mu yandi magambo, iyi ndahiro izwi ya FPR ishishikariza abayoboke bayo bose. FPR ishishikariza abayoboke bayo bose kumva ko abatavuga rumwe na politiki yayo ari abanzi b'igihugu bagomba kurwanywa. Rero kuri FPR, umunyapolitiki utavuga rumwe nayo ntabwo ari uwo bahanganye mu bitekerezo gusa, ahubwo ni umwanzi. Ni ahangaha rero turangirije igika cy'uyu munsi. Kristeza kuzwe abavandimwe beza. Uyu munsi aratugarukira nyine n'ubundi kuko abona ishyaka, ariko ni n'ubutegetsi kuko nyine ari ryo ritegetse muri iki gihe. Ishyaka FPR ritegetse muri iki gihe. Ahangaha aragerageza gusesengura ya ndahiro ejo yatubwiye yamutangaje cyane kugera ku rwego yavuze ati maze kuyisobanukirwa no kuyisoma no kumenya ibyayo neza, nabuze icyo narenzaho, nabuze amagambo mu by'ukuri. Ahangaha rero wenda mu busesenguzi bwe aragerageza kwerekana ukuntu FPR nk'ishyaka yiyitiranya n'igihugu cyose, ikirengagiza yuko mu gihugu haba harimo abantu wenda badashaka no kuba mu mashyaka, cyangwa se abantu baba mu yandi mashyaka. Hashobora kuba mbese u Rwanda ni repubulika, ni ukuvuga yuko repubulika igendera kuri demokarasi, ubundi hagombye kuba harimo amashyaka menshi. Ubwo rero utari muri ayo mashyaka wese ngo ababaye umwanzi wa FPR, kandi ntabwo ababaye umwanzi wa FPR gusa, ngo ababaye umwanzi w'igihugu.
uko nguko niko Kizito abibona, ariko si na Kizito gusa, buri muntu wese ushaka gushyira mu gaciro ni uko nguko yakabaye abibona. Isomo rero, isomo ngira ngo twikuriremo uyu munsi tujyane, kubera yuko ngewe nubwo iyi shapitire nayo igusha ku wenda ku ishyaka rya politiki riyoboye kuri iki gihe, kandi akagerageza kurisesengura, akerekana we uko aribona, natwe tugomba kubisobanukirwa, kubera yuko natwe turabihamagariwe gusobanukirwa, kumenya ukuri kubiba. Maze rero nk'uko ejo nabivugaga, umuntu ashakisha amakuru kugira ngo amenye neza ukuri ni ukuhe, ariko ntabwo bisobanuriye yuko uriya ukubwiye kuriya ibyo akubwiye ari byo kuri 100%, cyangwa se uriya wundi wumva impande nyinshi zitandukanye, noneho nawe ukisesengura bitewe n'ibyo ubona nawe ubwawe n'amaso yawe. Uyu munsi rero n'ubundi isomo ngira ngo tuvanemo ni iki kintu cy'ukuri. Ahangaha Kizito aravuga ngo utazi ukuri wagira ngo ibintu bimeze kuriya na kuriya na kuriya, akabidusobanura akavuga ati ushobora kwibwira yuko FPR ari ubwoko bw'ingabo zirwanira igihugu, bityo ikaba igomba kurwanya koko abanzi b'igihugu, aho ngaho byakumvikana. Icyo ngira ngo dutindeho ariko rero ni kumenya cyangwa kutamenya ukuri, ngo utazi ukuri. Byatumye rero nibuka cya gihe nari maze gutangira kujya nganira na Kizito, nigeze kubigarukaho, twatangiye kuganira mu mwaka w'ibihumbi 2017 mu ntangiriro. Icyo gihe yari ari muri gereza deja, yaramazemo imyaka ngira ngo hari 3, yego kubera ko bamufunze mu 2014. Ubwo rero urumva icyo gihe nyine yari yaragiye muri aba ngaba bavuga ko ari abanzi b'igihugu, cyane cyane ko mu byashinzwaga, noneho rero ngo harimo ngo gushaka kwica umukuru w'igihugu nyine. Urumva rero yari umwanzi ahubwo wo ku rwego rwo hejuru kuri bo. Ubwo rero ikintu kimwe mu bintu namubajije mu buryo bw'amatsiko, kubera ko nyine mu ntangiriro birumvikana hariho ikintu cyo gusa n'umutinye, n'abasobanura ukuntu nyine ari we wabanje kunganiriza, mbaza nyine ibijyanye na politiki, nanjye kuko muri icyo gihe nari active cyane muri politiki. None akambaza ati ariko si wa mwana we bitewe ko mbona ushishikaye cyane muri politiki kandi uri umwana. Icyo gihe niko yatangiye kubimbaza, ariko nyine akabimbaza atabikora ku izina rye. Noneho dutangira kugenda tuganira gutyo, ntazi ko ndi kuganira na Kizito, kugeza igihe yeruye akanyibwira, arakambwira ati wari uzi n'ibindi? Ngende Kizito ntireka reka ngenda winshuka. Nuko bukeye ashyira kuri video, arambwira ati wowe ejo uzaba uhari nkwereke. Nuko bukeye yararanyandikira ati suri tayari? Ntindi tayari. Nuko ngiye kubona mbona ashyizeho Kizito, birumvikana nari nikubise hasi kubera emotion. Ntabwo numvaga ashobora kuba ari we, sinanimaginaga kure hashoboka ko umuntu yaba ari muri gereza, muri iriya gereza yo mu Rwanda, ngo ashobore kuba afite telefoni ifotora agira gute. Nuko ashyira kuri video rero aranyereka, mbona koko ni Kizito. Nuko ubushuti bwacu bukomeza butyo, bukomereza aho ngaho, dukomeza kujya tuganira. Icyo gihe rero nyine yatangiye kujya ambwira ati wowe, ati niba hari ibibazo by'amatsiko ufite, ati wowe ujye umbaza nzajya nkubwira. Ubwo rero kimwe mu bibazo namubajije ariko se mbabarira umbwire koko, cyagiye wajyaga uririmba intare, cyagiye wajyaga ugira gute nyine bigaragara, mbese ibirori byose birimo, mbese bigaragara ko muri inshuti koko warabakundaga cyangwa byari uko batinya? Nuko arambwira ati yoyoyo, ati narabakundaga cyane, ati cyane rwose, ati kuko numvaga ari abatabazi baradutabaye, uzi uko bavuga ko bahagaritse jenoside. Ati mbese nyine muri urwo rwego narabakundaga, hari ibintu byinshi ntarinzi. Mwahumvisha aho ngaho hari ibintu byinshi atarazi. Rero kutamenya ukuri ahanini nicyo kibazo abantu benshi dukunze kugira. Isomo rero ngira ngo tujyane uyu munsi akaba ari isomo ryo kugira ngo duharanire kumenya ukuri. Umuntu natubwira ibintu cyane cyane ari ibintu bikora ku buzima rusange bw'abantu benshi, cyane no ku buzima bwacu bwite, twe kuguma mu mabwire gusa, ahubwo twibaze tuti ukuri ni ukuye. Ukuri rero akenshi biragoye yuko kwaba ari 100%
uko Yvonne yakubwiye 100% cyangwa se uko Mama Christine yakubwiye 100%, akenshi usanga ukuri wenda ari ibintu bimwe na bimwe cyangwa se ibintu bikeya bagiye bahuriye, kandi ibyo nabyo ntabwo ari ukuri umuntu yavuga ati ndabishyirira ikiganza ku muriro rwose gishye kubera ko nemera yuko ari ukuri. Ibyo nabyo nyine muri iyi si tubayemo muzi neza yuko iyi si twibereyemo ari isi Sekibi yigaruriye cyane. Ubwo rero ntabwo byaba ari ibintu rwose bivuzwe n'umuntu gutyo ngo uvuge ngo ni ukuri rwose, ngo ni ukuri 100%. Ukuri rero ndagira ngo uyu munsi nkuhuze n'ukuri nyakuri, ariko Yezu yaratubwiye ngo ni njyewe kuri, ni njyewe nzira, ni njyewe bugingo. Ni ukuvuga rero ngo ukuri tugomba twebwe nk'abakirisitu cyangwa se twebwe nk'abakizito, uko tubishaka kose, ibyo ari byo byose Kizito, mbere yo kuba ibindi byose, mbere yo kuba umuhanzi, mbere yo kuba wenda umusitari, mbere yo kuba ibindi byose mwashaka guha Kizito yari umukristo. Ni nayo mpamvu maze gusobanukirwa ibyo ngibyo navuze nti mu muryango remezo niho umwanya wanjye uri, kuko bwa bukristo yabayeho wenda umuntu ntabwo yavuga ngo 100% kuko Sekibi nta muntu atabasha gutera ibuye, ariko bwa bundi yabayeho nibura 90%, bwa bundi bwatumye twebwe twese dukurikira ibi biganiro tugerageza gutera ikirenge muke tuvuga tuti uriya muntu yari intungane ya Nyagasani, uriya muntu yari ubwo ngubwo bwatumye tuvuga tuti uriya muntu yari umukristo koko. Ibyo rero twebwe natwe nk'abantu bashaka gutera ikirenge mu muke, bashaka kumukurikira, bashaka ko atubera inyenyeri igana aho we yageze akaba haganje, tugerageze kureba uko we yabigenje. Kizito rero yakunze kubyivugira, yakunze kuvuga yuko ahantu avoma ari mu ivanjiri, kandi urugero rwe roromodo we akaba ari Yezu. Niko yakunze kubivuga, kenshi bakunze kubimubaza mu itangazamakuru akabivuga atyo rwose. Nuko rero natwe ejo nahoze mvuga inti twerekeza amaso aho we yarayerekeje, hato tudahusha tukigumira muri iyi si rwose kuturangaza ni nk'ako kanya, kutwizirikaho nyine ikatugumisha muri iyi si, ntitume dufata ikirere ngo tuguruke dusange Kizito wacu. Ni nk'aka kanya biroroshye cyane, ariko nitugerageza kureba aho yarebaga, tukareba tukagera ikirenge muke koko, natwe tuzabishobora. Kizito rero nk'uko mukanya nari mbikomojeho, ukuri kwe kwatumye agera no ku rwego rwo gupfa, agapfa rwose bakamwica akabyemera, kuko nuko nguko nyine byagenze. Ni ivanjiri rero ngo niho mu ivanjiri niho Yezu yatubwiye ati ni njyewe kuri, ni njyewe nzira, ni njyewe bugingo. Kandi ivanjiri ni ijambo ry'Imana, ivanjiri ni n'ijambo nyine, ijambo ry'Imana. Tukaba tuzi rero ko ijambo nyine ni Imana, kuko Bikira Mariya yaje ikibara aratubwira ngo ndi nyina wande, ndi nyina wa jambo. Iryo jambo rero niturisoma, iryo jambo nta rindi ni ivanjiri, ni inkuru nziza. Iyo nkuru nziza rero nituyisoma tukayigira iyacu, tukagerageza kuyibaho, kuko twabonye yuko ariko kuri nyine ukuri ni sinonime y'ijambo, ni sinonime ya jambo, ni sinonime nyine y'Imana. Iyo Mana rero nizi duturemo, kuko tuzi yuko turi ingoro za Nyagasani, kuko turi ingoro za Roho Mutagatifu. Rero mu butatu butagatifu tuzi yuko Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu, Imana Data, Imana imwe yigaragariza muri batatu, ikaba idutuyemo. Iyo twayikundiye, iyo tutayirukanye ngo twiyimikire Sekibi, ikaba idutuyemo. Nituyikundira koko izaduturamo, iduturemo nk'ukuri koko. Noneho rero idushoboze guhagarara twemye nk'uko Kizito yarahagaze yemye muri iyi si, naho bamuhatiraga kurahira ibintu bitabaho, ariko akagerageza kuvuga ati ukuri ni ukuhe.
naho bamuhaga ibishashagirana, amafaranga menshi cyane, ubutumire butabaho ahantu hose, ukabona mbese nyine ibyo byose wa mugani ejo bundi mu makristo niwe watubwiraga ati ni shitani yari irimo kumureshya, ibyo byose yabirenzeho, aravuga ati ukuri kwanjye ni ukuhe? Ukuri kwanjye ni ivanjiri, ukuri kwanjye ni Yezu, ukuri kwanjye ni ijambo, ukuri kwanjye ni uku nguku. Iyo uko kuri rero kuguturiyemo kurakumurikira, noneho na bya bindi biza bishaka kukureshya bigira gute, mu kanya gato uhita ubibona yuko atari ko kuri, kubera yuko uko kuri wemeye ko kuguturamo ariko Mana ariko jambo kukumurikira kukagufasha kubona aho ukuri ikinyoma kiri nyine, aho ukuri kutari ukuri kuri. Ubwo rero byari uburyo bwo kubabwira ngo bavandimwe, muri iyi si tubayemo ntabwo byoroshye kumenya ngo ukuri 100% ni ukuye, kuko ibyo ngibyo nabikomoje aho mvuga, aho Kizito avuga ati utazi ukuri. Umuntu rero akibaza ati se uwuzi ukuri ahubwo ni uwuhe? Ukuri se ahubwo ni ukuhe muri iyi si tubayemo? Ukuri rero umuvandimwe wacu Kizito Mihigo yarabitweretse uko umwana w'Imana aba mu kuri, nuko nguko ni ukwemera ukuri ariko jambo kukaguturamo muri Roho Mutagatifu, mu butatu butagatifu, Roho Mutagatifu akaguturamo maze akakumurikira koko ukabaho mu kuri. Imana rero ni tugirire neza abavandimwe. Nagerageje kubisesengura uko nshoboye, ngerageza no gutambutsa message uko ngewe nayumvise. Buriya kuzirikana nicyo bisobanura, ni nacyo bifasha kureba gusoma ibintu nk'ibi ngibi mutagatifu wacu aba yatwandikiye, noneho ukarenzaho nyine ukagerageza kugira ikindi kintu uvanamo, nyine irindi somo uvanamo, ukavuga uti iri somo niryo ngiye kwinjiza mu buzima bwanjye ku bijyanye n'ibi ngibi avuga. Murakoze rero bavandimwe, n'ejo ni ngewe tuzaba turi kumwe. Reka mbasezereho, ndi kwibwira yuko hari nabagoye mu kugerageza kubumvisha uko dukwiye kubaho ukuri, ariko reka ne kubigarukaho ntabagora kurushaho. Ibyo ari byo byose turi kumwe, kandi turi kumwe mu rugendo. Hagize ushaka kunyunganira cyangwa kunsobanuza kurushaho, nagerageza nkazongera nkabisobanura, ariko nuko nguko numvishe navuga ko Mutagatifu yabinsobanuye, ndimo ngerageza kuzirikana kuri iri jambo ry'uyu munsi, kuri iki gika. Ubwo rero nizere yuko hari icyo bidufashije uyu munsi. Umutagatifu wacu rero nadusabira ubutiza kuri Nyagasani, kugira ngo natwe twemere uko kuri kwamuyoboye, natwe kuze kuduturemo maze kutuyobore. N'umubyeyi Bikira Mariya nk'uko bisanzwe adusabire kandi adukomereho, atubundikire kwa kundi inkoko ibigenza ku mishwi yayo, nuko n'imyambi ya Sekibi niza ifata ubusa. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.